Tandukana burundu no guhora uribwa amafaranga yawe wakoreye igihe kinini muri betting. Twabazaniye website nziza ya oyebet.com. oyebet.com tubahereza prediction enye buri munsi zibadani muri iyi minsi mu mikino ya yero iriho kugenda ikomeza. Shwadiru turi kugira utanga ziri kugenda ziba dani. Urajya kuri website yitwa oyebet.com ufate abonuma yawe. Aka kanya utaza gucikwa n'ibyiza bya oyebet.com aho urajya muri telefone muri browser yawe wandikemo www.oyebet.com ubundi ufate abonuma yawe ikunogeye. Icyumweru ni 600,000 ukwezi ni 13,000. Tubahereza Shwadiru enye ku munsi zibigenda ziba dani muri ibi bihe bya yero. Kubindi bisobanuro uratwanikira cyangwa uduhamagare kuri iyo nimero iriho iranyura kuri za screen zanyu. Tubahaye ikaze muri zinduka na siporo yacu y'uyu munsi kuwa kane. Ni umunsi mwiza cyane, ni umunsi umugisha kuri wahisemo kubana natwe. Turi ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi 2024. Muri zinduka na siporo yacu y'uyu munsi uribaza ngo tujye kuganira kuki, tujye kuganira ku ngingo zigiye zitandukanye, ariko ndabanza nkwibutse kuri wowe utarakanda subscribe kugira ngo uze kuba uyikandaho maze birusheho cyangwa se urushaho kuzajya ubana natwe mu ikanda rw'amakuru ndetse n'ibiganiro by'imikino tubategurira ndetse tukabagezaho by'umwihariko zinduka na siporo ibageraho kuva ku munsi wo kuwa mbere kugeza ku cyumweru mu masaha y'igitondo. Ni ikiganiro mutegurirwa na Sezerano Verite, ariko nanone kandi kibagiraho ku bufatanye na oyebet.com. oyebet.com niwe mufatanyabikorwa wa mbere muri iki kiganiro cyacu cyazinduka na siporo. Uribaza ngo oyebet.com ni iki? oyebet.com ni website nziza cyane, tubahereza prediction enye ku munsi ziba zifite kugeza rwose ku kigero cyo hejuru cyane kuba zatsinda, aho rwose ushobora kuba wafata abonoma yawe y'icyumweru ku 600,000 cyangwa se y'ukwezi ku 15,000. Ku bindi bisobanuro uratwandikira kuri WhatsApp cyangwa se uduhamagare kuri iyo nimero iri kuri za screen zanyu. Muri imikino ya yero rwose prediction zirahari, tubahereza prediction enye buri munsi ku isaha 5 ziba zahageze, ibihamya birahari. Tandukana rero no guhora uribwa amakashi yawe, amafaranga yawe wavunikiye muri betting, ahuko wowe yuko ufata bonuma yawe ukajyuza kuri oyebet ugasanga byose twabigukoreye. Ni prediction enye ku munsi, ntabwo tuzirenza, ukaziterura zose wowe ntabyo kwije na wanariza, utere ufata izo prediction twaguhaye ukazijyana muri betting ushaka. Birumvikana rero nawe niba ufite betting, ibigo by'amabetting namwe mwaza tukabamamariza kugira ngo umaze gufata abonoma, umaze gufata prediction muri oyebet, duhite tumuyobora muri betting yanyu nayo imeze neza cyane. Gusa oyebet.com tuba dufite ibikubo byo ku rwego hejuru, niyo tubahereza prediction zifite odd zo hejuru cyane. So reka duhita twinjira mu makuru yacu y'imikino ku buryo burambuye, ariko dore zimwe mu ngingo z'ingenzi turi buze kwibandaho. Turi buze kongera gukomoza kuri Eritier Ruvumbunzinga wongeye gutabaza cyangwa se wongeye gutakambira ekipe ya Rayon Sports Ngabe yayigarukamo. Email zimaze kuba hafi 9 amaze kohereza muri ekipe ya Rayon Sports ku munsi w'ejo, nibwo twabakoreye inkuru tubabwira ko rwose amaze kohereza ubutumwa bugera ku 8 rero kuri inju. Biriho biratangazwa ko ubutumwa maze kohereza muri ekipe ya Sport bushobora kuba bugera ku 9 ayitakambira, ayisaba kugarukamo, ariko kugezana n'isaha ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sports ntiburamusubiza. Ese ni iki gituma ubuyobozi bwa Rayon Sports butamusubiza? Ese yuko butamushaka cyangwa nyine nibyo yakoze bishobora cyangwa se bitamwemerera kuba yagaruka muri Murera? Nubwo ngo bivuga ko rwose abakunzi ba Murera bashobora kuba bifuza Eritier Ruvumbunzinga akaza gasaba abanyarwanda imbabazi, ubundi
Rayon Sports nayo ikaba yakongera gufungura imiryango kuri we. So ni dosiye tujya kugaruka tukaza kuba tubabwira ngo imeze gute, tukaza kuba tuyibavira imuzi n'imuzingo, kimwe n'andi makuru ari muri ekipe ya Rayon Sports y'abagabo. Muri amakuru yacu y'imikino turaza gukomo turaza kujya kuri Rayon Sports Women Football Club cyangwa se muri Rayon Sports y'abari n'abategarugori nizinduka na siporo. Nanone kandi turaza gukubitira kuri muri ekipe ya Kiyovu Sport. Reka tuze mu makuru yacu mu buryo burambuye nyuma y'aka kananga. Yes, zinduka yacu na siporo cyangwa se amakuru yacu y'imikino turayatangira muri Rayon Sports y'abari n'abategarugori. Reka ntangire nkubwira ko ekipe ya Rayon Sports y'abagore rero yamaze gutandukana n'abakinnyi barindwi, mutoza umwe ndetse n'umuganga. Iyi ekipe rero yatwaye igikombe cya shampiyona y'icyiciro cya mbere n'igikombe cy'amahoro ku mwaka wayo wa mbere. Irashaka kwiyubaka birenze uko yari imeze umwaka ushize. Rayon Sports rero y'abari n'abategarugori zahagarariye u Rwanda mu mikino ya Sekafa izaba muri Kanama muri Ethiopia, aho bazaba bashaka itike yo kuzakina CAF Champions League. Rero amakuru ari kugenda atangazwa ni menshi. Iyi ekipe rero ikaba rero yagombaga gukora impinduka ikagira abo isezerera ikagura abashya baje kuyongerera imbaraga kugira ngo ibe yakwitwara neza mu ruhando mpuzamahanga. Iyi kipe rero yamaze gusezerera abakinnyi barindwi barimo abanyezamu babiri Itanga Ishaka Claudine ndetse na Niyonsaba Jeanne, ba myugariro wa Nyirigira Sifa ndetse na Judith Otieno ukomoka muri Kenya. Hari kandi wa Maria Diane ukina mu kibuga hagati ndetse na Kankindi Fatuma Miki ndetse na Uwiringiyimana Rosine kubatazira Mbappe, bose bakaba bakina bataha izamu. Rayon Sports Women Football Club kandi ikaba yarekuye umutoza w'abanyezamu Nzeyimana Ramadhani ndetse n'umuganga Uwimana Irumin yamaze kuba asezererwa. Abo nibo rero bamaze kuba basezererwa muri ekipe ya Rayon Sports Women Football Club. Biruko twerekeza muri ekipe ya Rayon Sports, reka maze nkubwire ko abakinnyi ba Kiyovu Sports bamaze guhuza umugambi ko mu gihe rwose batishyuwe ibirarane by'amezi ane baberewemo batazigera basukura imyitozo kugira ngo bitegure umwaka w'imikino 2024-2025. Iyi ekipe rero iri mu bibazo bya mikoro aho yahagaritswe n'impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru ku isi FIFA kuba yakwandikisha abakinnyi bashya itarishyura umwenda ifitiye nyine abakinnyi bayireze bakayitsinda mu nkiko cyangwa se bakayitsinda muri FIFA ndetse no muri CAF. Nubwo bimeze ngutyo rero, ariko iyi ekipe n'abakinnyi isigaranye nabo imaze cyangwa se nyine imeze nkaho itabafite kuko ibereyemo ibirarane by'imishahara y'amezi ane abakinnyi ifite nyine babiri imishahara bya imishahara y'amezi ane. Amakuru rero Verite TV twaje kumenya binyuze mu kiganiro cyacu cyazinduka na siporo nuko abakinnyi bose rero bamaze gufata umwanzuro ukomeye cyane ko batazasubukura imyitozo mu gihe cyose batabishyurwa ibirarane byose baberewemo n'iyi ekipe ya Kiyovu Sport. Gusa ngo abakinnyi baje guhabwa isezerano ko bazajya gusubukura imyitozo mu ntangiriro za Nyakanga 2024 bamaze guhabwa amafaranga yabo y'ubwo ngo nubwo nyine nta cyizere bo bafite. Rero ngo biteganyijwe ko perezida wa Kiyovu Sport David Nkurunziza wibera hariya mu gihugu cya Canada azagaruka mu Rwanda tariki ya 25 Nyakanga rwose umwaka 2024 aho azabaje guhangana n'ibi bibazo cyane ko nibigeza tariki ya mbere Nyakanga 2024 batarishyura umwenda w'abakinnyi w'abakinnyi babareze
muri FIFA ngo izahita ibafatira ibindi bihano bikomeye cyane. Twerekaje muri ekipe ya Police Football Club kankubwire ko coach Emma Tumaini uzwi nka coach TT niwe uraza kuba umutoza mushya wa fitness cyangwa se umutoza nyine wongera imbaraga abakinnyi muri ekipe ya Police Football Club rwose nta gihindutse rero akaba rwose ariwe mutoza wa fitness muri ekipe ya Police Football Club akaba yanatangiye akazi ku munsi wejo mu gitondo hari ku munsi wo kwa gatatu ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatandatu akaba rero yaje asimbuye Serge Mwambari wari umaze imyaka igera kuri imyaka igera kuri 2 n'amezi makia cyane muri ekipe ya Police Football Club. Serge Mwambari rero asanzwe ari umutoza wa fitness muri ekipe y'igihugu. Uyu Tumaini asanzwe afasha abakinnyi benshi yaherukaga muri ekipe ya Kiyovu Sport niyo ekipe yari aherutse kuba atoza. Iyi nizinduka na Sport kugenda twikuza mu ekipe agiye atandukanye akina Rwanda Premier League tukaza kuba tubabwira ngo bimeze bite. Reka duhite twinjira rero kuri iyi dosiye ya Etienne Ruvumbuzinga. Nta byinshi byo kwivugaho dufite twabigarutseho mu nkuru twabagejeho ku munsi twababwiye ko amaze kwandika ubutumwa bugira ku 8 ariko ubuyobozi bwa ekipe ya Rosport ntiburasubiza umukinnyi bwavuniye agati rwose muryinyo buramureka rero Etienne Ruvumbuzinga nyuma yo kugera muri ekipe ya AS Vita Club ikamufata nk'umukinnyi usanzwe. Reka nkwibutse ko iyi ekipe ya AS Vita Club ubu ngubu ariho kugenda barizwamo. Reka nkwibutse ko yayinyuzemo mu mwaka w'2000 muri 2014 kugeza 2017 yari ari muri ekipe ya AS Vita Club nyuma rwose imyaka igera kuri 6 yaje kuba ayisubiramo avuye muri ekipe ya Rosport kubera kuvanga ibibazo bya politike nyine kuvanga politike ndetse na football biza gutuma nyine adakomezanya na ekipe ya Rosport. Kuri inshuro rero ngari haratakambira ubuyobozi buriho bwa ekipe ya Rosport kugira ngo bube bwamugarura nyuma y'uko muri ekipe ya AS Vita Club imufashe nk'umukinnyi usanzwe. Ngo ubu ngubu amakuru rwose agera kuri Verite TV hano rwose kandi yizewe ngo yuko amaze kwandika ubutumwa bugera ku 9 rwose atarasubizwa atakambati mumbabarire ingaruke muri Murera. Gusa iyi nkuru nkimara kuyitangaza ku munsi w'ejo hari abakunzi ba Murera bagiye batanga ibitekerezo bavuga bati naza asaba imbabazi abanyarwanda ubundi tumubabarire uwo muco wacu tumubabarire ubundi agaruke muri Rayon Sports yongera atere match kuko ibi bintu agomba kubikumbura. Etienne Ruvumbuzinga yatakinaga abakinnyi abafana rwose baravugaga cyane ati Etienne Ruvumbuzinga byagenze bite iyo atsindaga igitego yaririmbaga icyumweru cyose kugeza indi juru ne ikinwe. Yemwe hari na bamwe bavuga bati yo tuba dufite Etienne Ruvumbuzinga kimba twaratwaye kimwe mu bikombe bikinirwa hano mu Rwanda. Rero Etienne Ruvumbuzinga ubuyobozi bwa ekipe ya Rosport nabwo busa nk'ubwabuze icyo bukora ariko nyine igisa n'igihari cyangwa se nyine ubu ngubu igihari yuko butarakira ubusabe bwa Etienne Ruvumbuzinga. Ese buraza kwemerwa nubwo ari ukuvuga imyanzuro nubwo ari ukugenda avuga ati itangazamakuru bigiye bitandukanye ati Etienne Ruvumbuzinga uko yabigenza kose icyo yakora cyose ntabwo yagaruka mu mupira wa hano mu Rwanda muri ekipe yariyo yose noneho kuri ekipe ya Rosport bigahita biba akarusho kuko ngo yasize icyasha umupira w'u Rwanda mu bice bigiye bitandukanye bya hano muri Afurika cyangwa se n'ahandi henshi hagiye hatandukanye ibyamubayeho cyangwa se ibyo yakoze aho hose byaba byarageze. Icyo ugomba kumenya ni uko rwose ariho gutakambira cyane ku rwego rwo hejuru ekipe ya Rosport ngazi kuba yayigarukaho ibaze kwandika ubutumwa 5678 9 rwose nta kintu urasubizwa ugakomeza ugahateza kugira ngo urebe uko biza kuba bigenda. So ukomeze mugire ibihe byiza. Iyi ni Verite TV ikiganiro n'izinduka na Sport mugezweho ku bufatanye na olivet.com.